uyu mugabo isi yose iri mu gihirariro, turabona ku nkoranyambaga ahantu hose kuri za WhatsApp abenshi barapostinga ko yapfuye. Ese ni muzima cyangwa ntabwo ari muzima? Uramenya ukuri nureba iyi video yose mbere yuko umenya ko ari muzima cyangwa yapfuye. Banza umenye se ubundi uyu mugabo ni muntu ki. Ni umwanya muto cyane. Ese ubundi uyu mugabo ni muntu ki? Amazina nyakuri yitwa Mitutu Chakraborty, cyane cyane abenshi bamumenye ku izina azwi cyane nka Jimmy. Ese ubundi uyu mugabo ni muntu ki? Mitutu Chakraborty yamenyekanye cyane ku mbyino muri filime ye yakinnye yitwa Disco Dance. Icyo gihe yitwaga Jimmy. Ni umukinnyi wa filime unakora ndetse no kuri televiziyo, akaba n'umucuruzi ukomeye cyane ukomoka mu gihugu cy'Ubuhinde. Mugabo yavutse tariki 16 Kamena. Yavutse ku itariki 16 Kamena. Arangije avuka mu mwaka w'ikimwe 1950. Avukira mu mujyi wa Kolkata muri leta ya Bihar. Mitutu Chakraborty ubundi wavutse uyu munsi afite 1 na santimetero 83. Arubatse, afite abana bagera kuri 4. Akaba afite impamyabushobozi ihanitse cyane, abantu benshi ntabwo bari babizi. Mitutu Chakraborty afite impamyabushobozi ihanitse mu byerekeye n'ubutabire muri kaminuza. Nyuma gusa aza no kwiga gukina filime, kandi uyu munsi akaba yanakora kuri televiziyo. Akaba akora mu mujyi wa Bonn. Gusa akirangiza kwiga ibintu ntabwo abantu benshi babimenye. Mitutu Chakraborty akirangiza gusoza amashuri yiwe, akimara kwiga, akimara guhabwa impamyabushobozi, nahise ajya gushaka akazi gahwanye n'ibyo yari amaze kuba yakora, kuko icyo yakoze kidasanzwe. Yagiye mu ishyamba arwanya leta, birimo ajya kwifatanya n'abantu barwanyaga leta muri icyo gihe mu myaka ya kera. Aho ngaho yagiye kurwanya leta, ni naho yigiye ibijyanye n'imirwanire yiwe. Abenshi bamuzi nk'indwanyi idasanzwe. Yari indwanyi no muri filime abenshi murabizi. Niho yigiye kurwana indwano zisanzwe atitwaje intwaro, arizo abantu benshi bita karate. Agera ku rwego rw'umukandara w'umukara, kimwe bimufasha gukina filime neza cyane. Filime nyinshi ziwe zasangamo imirwano. Yari umuhanga cyane mu byerekeye n'imirwanire. Umwuga wo gukina filime yawinjiyemo ryari? Yawinjiye mu mwaka w'1976. Akina mu ya mbere yitwa Merigaya. Yahise inamuhesha igikombe cy'umukinnyi wa filime mwiza ku rwego rw'igihugu mu bihembo byiswe National Film Award for Best Actor. Muri make yari umukinnyi wa mbere w'agatangaza. Aza no kujya muri filime zisaga 300 zirimo Disco Dance. Iyi filime abantu benshi barayimenye. Disco Dance. Iyo bitaga Rocky, iyo bitaga Oh My God, Kihat, bahagara 16, n'indi bitaga Guda n'izindi. N'ubu akaba n'uyu munsi ahindi filime yakinnye bita Enemy, n'indi bita Boss, n'izindi nyinshi zituma kuri uyu munsi afatwa nk'umwe mu bakinnyi ba filime 10 z'ibihe byose bafashwe kandi bakunzwe cyane mu Bihinde. Mitutu Chakraborty yanditse amateka, isi yose iramuzi. Uyu munsi abantu benshi bari kwibaza, ese ni muzima cyangwa yapfuye? Twikomereze. Uretse ibijyanye na sinema kandi, Chakraborty ni umucuruzi ufite sosiyete yitwa Monarch Group, ifite hoteli zikomeye mu mujyi myinshi cyane. Uyu mugabo afite amafaranga menshi cyane, zikomeye mu mujyi myinshi cyane
y'Ubuhinde, ikanagira ibigo by'amashuri byinshi, anafite ikipe y'umukino, afite n'ikipe kandi nawe uhagarariye ikigo cya filime, nawe uhagarariye filime studio editing gikoresha abantu bakaba muri miliyoni, bakaba muri miliyoni zigera kuri 7. Ibaza umuntu ufata abantu bagera kuri miliyoni 7 bose bakeneye guhembwa nawe. Icyo kigo gikoresha abantu bakaba muri miliyoni zigera kuri 7 bakora ibijyanye na sinema. Bituru Chakraborty azwi kuba yarigeze uruhare rukomeye cyane mu matora. Aka ni akandi kantu katumye kamwongerera ishema cyane mu gihugu cyiwe, kubera ko yavuze ijambo ririjyana. Mu gihugu cyiwe arakomeye cyane Bituru Chakraborty. Uyu mugabo ndagira mubaze musobanukirwe uwo ari we, umenye ubundi se uyu mugabo ni muntu ki. Bituru Chakraborty azwi kuba yarigeze uruhare rukomeye cyane mu matora aheruka ya perezida w'Ubuhinde, dore ko nyuma yo kutumvikana ko abari bari kwiyamamaza bari guhatana umwanya w'ubukuru bw'igihugu, ijambo rya Bituru Chakraborty ryahawe agaciro gakomeye cyane, maze hemezwa ujya ku mwanya w'umukuru w'igihugu. Uyu mugabo Bituru Chakraborty, uyu munsi abantu benshi bari kwibaza, ese yaba ari muzima cyangwa yaba yapfuye? Bituru Chakraborty uyu munsi ari kwitabwaho n'abaganga, nameze neza, ahubwo akeneye amasengesho yanyu. Ntabwo arashira mu mwuka, ari kwitabwaho n'abaganga. Inkuru ziri gucicikana nyinshi zivuga ko yapfuye n'ibihuha. Bituru Chakraborty uyu munsi ari imbere y'abaganga, ntabwo arashira mu mwuka. Icyo mwamufasha no kumusengera, mukamusabira amasengesho ku Mana. Nguko mwibuka filime ze nababwiye, abenshi bambwiye ati nongere basubire izo filime yagiye akina. Izo filime abashaka kuzireba, filime wareba ugenda urebe filime ya Bituru Chakraborty bita Disco Dancer. Iyo filime ni nziza cyane. Ureba niyo ngo bita Rocky, nayo ni filime yakinnye. Nindi filime bita Oh My God, nindi bita Krihad, bagara 786, nindi bita Goda. Izi nizo filime yagiye akina. Zisanga zose filime zose zagiye zikinnye zose, izi ni zimwe twacaguye wenda wareba zakinwe Bituru Chakraborty. Zino zo filime basi wareba. Filime zose yakinnye filime zigera kuri 300 ndetse n'izindi. Guda ndetse n'ubu akaba hari indi filime bita Enemy, n'indi bita Boss, n'izindi nyinshi zituma kuri ubu afatwa nk'umwe mu bakinnyi ba filime 10 ibihe byose. Ibaze umukinnyi wa filime uyu munsi bubashywe cyane kandi bakunzwe cyane mu Buhinde, aza mu bakinnyi 10 ba mbere cyane bakunzwe cyane mu Buhinde, cyangwa ibihe byose b'amateka. Uvuze abakinnyi banditse amateka 10 ba mbere yazamo Bituru Chakraborty. Ndakeka nawe utamuzi. Ni The Future Entertainment, ikiguze ngo ibisanzwe. Mbere na mbere ko like ndetse na subscribe. Like, subscribe, ibi byonyine babibaye. Mbere yuko ufungura iyi video, banza ukore like. Ugifungura iyi video, kora like. Like yawe irakenewe ndetse na subscribe yawe irakenewe. Like ugifungura iyi video, menya ko icyambere gikenewe aka kanya ari like yawe. Mbere yo kugira ikintu wumva icyo ari cyo cyose, like yawe irakenewe.